umuntu adafite ukuri ntavuga ukuri. Muranyumvise? Birakwiye ko turirimbirwa n'abantu batanyazwe, tukigishwa n'abantu batanyazwe, tukayobora n'abantu batanyazwe, ariko urugamba dufite no mu mishakire, mu ngo, mu miteritire, hano haracyari abasore. Mufite urugamba mwebwe, ahubwo musenge Imana. Hano hari abakobwa nabo bakeneye abagabo, musenge Imana. Abantu baranyazwe ntacyo basigayeho. Yuda, Isirayeli yose yemeraga kubera inkoni n'impeta n'umushumi. Isirayeli yari ifite umugabo, umugabo yari akaze, yatambukaga, abantu bose bamanikaga amaboko. Ariko ngo abagore babwira Tamari bati, Yuda ari buze guca hano, agiye itimuna gukemuza intama. Ibintu bituma Yuda yubahwa, agira inkoni, agira impeta, agira umushumi. Natambuka agiye gukemuza intama ze, ubimwake, n'ubimwaka azaba nk'abandi. Ngo Yuda azamutse agiye itimuna gukemuza intama, abagore babwira Tamari ngo wambure imyenda y'ubupfakazi, wambare imyenda ya maraya, ugende wicare mu marembo ya Enayimu. Yuda nakubona arifuza kuryamana nawe. Ubimenya nibwo buzima fisama aradashira. Data turakuzamuye, dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire cyane. Sohereza umugisha, ndagira ngo munyemerere ufate Bibiliya bazifite, usome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, ibice 38, Itangiriro ibice 38, turasoma 12 tugere ku 18. Itangiriro ibice 38, 12 tugere kuri 18. Reka dusome. Bibiliya iravuze ngo, hashize iminsi umukobwa wa Shuwa muka Yuda arapfa. Yuda amaze kumwerera, arazamuka ajya i Timuna, aho abagaragu be bakemurizaga intama ze, we n'inshuti ye Hira Umunyadulamu. Babwira Tamari bati, sobukwe arazamutse ajya i Timuna gukemuza intama ze, yiyambura imyenda y'ubupfakazi, yitwikira umwenda mu mutwe, arisesura, yicara mu marembo ya Enayimu ku nzira ijya i Timuna, kuko yabonye Shela amaze gukura, ntibamumuhe ngo amuhungure. Yuda amubonye agira ngo ni maraya, kuko yari yitwikiriye mu maso. Atambikira ahari iruhande rw'inzira, aramubwira ati, ndakwinginze turyamane, kuko yari atazi ko ari umukazana we. Aramubaza ati, nituryamana urampa gisasuro ki? Aramusubiza ati, ndakoherereza umwana w'ihene wo mu mukumbi. Aramubaza ati, urampa ingwate kugeza aho uzamwoherereza? Nawe aramubaza ati, ndaguha ingwate ki? Aramusubiza ati, mpa impeta yawe iri ikimenyetso n'umugozi wayo n'inkoni witwaje. Arabimuha, araryamana, amutwika inda. Bacamanza bice 16, 10 tugere kuri 17. Bacamanza 16, 10 tugere kuri 17. Bibiliya iravuze ngo, Delila abwira Samusoni ati, dore wampemukiye kandi wambeshye, none ndakwinginze umbwire icyabasha kukuboha. Aramubwira ati, bamboheshe imigozi mishya itigeze gukoreshwa, nacogora nkamera nk'abandi. Nuko Delila yenda imigozi mishya arayimubohesha. Aramubwira ati, wapfa Samusoni, Abafilisitiya baragusumiye. Kandi abamwubikire bari mu mwinjiro, maze arayicagagura nk'urudodo imuva ku maboko. Delila abwira Samusoni ati, nakurya uracyampemukira kandi uracyambeshya, mbwira icyabasha kukuboha. Aramusubiza ati, wasobekeranya imigabane 7 y'umusatsi wo ku mutwe wanjye nk'uruyonga, byashoboka. Nuko awutsibisha urumambo
aramubwira ati wapfa Samusoni abafilisitiya baragusumiye. Arakanguka shikuza urwo rumambo rw'inkingi hamwe n'uruyonga rusobekeranijemo. Delila aramubwira ati wakagize ngo urankunda kandi tudahuje umutima, umpemukiye gatatu utambwiraho imbaraga zawe nyinshi ziva. Ariko kuko yamushimikiriye iyo minsi yose akamubaza muhata amurembeje nk'uwenda gupfa, nuko amubwira ibyari mu mutima we byose. Aramubwira ati nta cyuma cyogosha kigeze kunyura ku mutwe, kuko nabaye umunaziri w'Imana uhereye nkiva mu nda ya mama, nakogoshwa imbaraga zanjye zanshiramo ngacogora nkamera nk'abandi. Turangiriza mu byahishuwe 3:11. Igitabo cy'ibyahishuwe bice bitatu murongo umwe wa 11. Dusome ibyahishuwe 3:11. Haravuga ngo ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Ndasubiramo uyu murongo. Haravuga ngo ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Imana ishimwe cyane. Amen. Nabonye twageze umugisha wo kubona abashyitsi bavuye i Nyamata n'ahandi hatandukanye kubo tutaziranye. Nitwa Sengira nkaho Boniface, ndi umuvugabutumwa. Nshimiye Kristo umpaye umwanya kugira ngo mbane namwe tuganire ijambo ry'Imana, kandi nshimira n'ababishinzwe baba babitekereje kugira ngo tuganire. Mpaye ikaze rero abantu badukurikiye bari online, abo Frank yakiriye bari ku migabane itandukanye, n'abari muri Afurika iwacu nabo tubahaye ikaze. Ndagira ngo munyemerere munkurikire murebe hano tuganire ijambo ry'Imana. Nakita ngo ni ijambo ryo gusoza umwaka, kubera ko ijambo numvise nahawe kandi ngomba kuvuga uko narihawe. Tugiye kuganira ku ijambo ryitwa kunyagwa. Iyo tuvuze kunyagwa ni ikinyarwanda cyumvikana. Unyagwa ni ufite ibyo anyagwa. Murabyumva? Kunyagwa. Iyo ufite ibyo unyagwa, iyo utabaye maso urabinyagwa. Yohana aravuze ngo mube maso hatagira umuntu ugutwara ikamba ryawe. Abantu baranyazwe ku rwego unabirebesheje amaso y'umubiri, utabirebesheje amaso y'umwuka, usanga hari indangagaciro, usanga hari ibyishimo, usanga hari ibihe byiza abantu batakaje. Ariko mwiri jambo hariho ibyiringiro, kuramutse wemeye ko hari ibyo wanyazwe, Data ari kumwe natwe kugira ngo abitugarurire. Amen. Haleluya. Iri jambo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro, mwumvisha umugabo witwa Yuda n'umugore witwa Tamari. Igitabo cy'Itangiriro ni igitabo cyiza cyane, naragikunze, naragisomye, ndakirangiza nongera ngisubiramo. Iyo usomye neza guhera mu gice cya mbere, havuga itangiriro ry'isi, itangiriro cyaso. Yahagurutse ameze nk'aho ntacyo afite. Ari Imana iduhamagara kenshi, iduhamagara tumeze nk'abantu badafite icyo dufite. Ariko uko tugenda tuyegera niko irushaho kugenda igira ibyo iduhereza. Iyo tutabaye maso rero, Satani abanekereje kugira ngo twake ibyo twahawe. Abrahamu agera mu gihugu cy'amasezerano, siza kuhatinda. Yari kumwe n'umugore we Sarayi hejuru y'imyaka 90, babyara umwana w'umuhungu bamwita Isaka. Narabivuze ubushize ndahangaha. Isaka amaze kuvuka azana umugore witwa Rebeka. Iyo usomye usanga karande yo kubyara batinzi wabo yaramukurikiranye, aza kubyara Rebeka, aza kubyara impanga ebyiri muka Isaka, abyara uwitwa Yakobo n'uwitwa Esawu. Iyo usomye amateka usanga Esawu yari umuhigi, Yakobo ngo yakundaga kuba iruhande rwa nyina, niko bibirigaragaza. Igihe kiza kugera umusaza amaze gusaza, Isaka aravuga ngo reka ndagabana mbahereza umugisha. Aravuga ngo ninde ndahereza umugisha? Aravuga ngo bakuhereza gakuru bari impanga. Ahamagara Esawu aramubwira ngo mwana wanjye Esawu ndashaje sinkibona, ndashaka kuguhereza umugisha, ariko kugira ngo nkuguhe munkurikire. Uragenda ushaka umuhigo, untekere inyama ziryoshye nguhereza umugisha. Aya magambo Isaka yavuga umugore we yarayumvaga, ahita ahamagara Yakobo
aramubwira ati mwana muzajye gutanga umugisha nagukorera umuti ati gute ati cyoso yasabye Isaka nakimenye ubundi umuhanga iyo ushaka kugera kuri suca kuri nyoko iyo ushaka ko byoroha kugera kuri papa uca kuri mama aramubwira ngo so yemere Esawu umugisha genda ufate ihene uyibaga uteka inyama uze ngo ukore Yakobo abwira nyina aramubwira ati mama ko mukuru wanjye afite ubwoya ku maboko nindamuka nyimbere ya data data yakora hakumva sindiwe aho kumva umugisha ntaraza kumvuma ati ndabikora neza biraza gutungana sinza kuhatinda ubu buriganya bwaje kubaho birangira Yakobo ariganyije umugisha wa mwene nyina atashye Isa aramubwira ati bigenze bite ati ndazizanye inki ati zanyama wantumye none se umuntu uvuye hano abamuhaye umugisha ninde ati simbiza ariko nibwo nkiza Isa aramubwira ati ashobora kuba ari Yakobo utwaye Esawu ahita yiga umuhigo aravuga ngo Yakobo ngomba kumwica nyina abwira Yakobo ngo mukuru wawe yavuze kakwica Yakobo ahita ahunga ahungira kwa nyirarume witwa Garabani ahunga ari umujura w'ibyo umugisha dufite abantu bari mu murimo bafite ibintu bibye mu nkurikire babana nabyo bakorana nabyo kandi bakagira nk'Imana ntibareba Yakobo yarakoze bibiri amwe mu gihe gitoya yamaze kwa Labani Labani yaramurebye abona Yakobo akorana umwete aravuga ati ariko sha abakozi bo mu rugo bose bazajya bahembwa ni wowe uzakora udahembwa hitamo igihembo ngo arebe mu bakobwa ba Labani Labani yarafite abakobwa babiri uwitwa Rasheli n'uwitwa Leya komantezi ikavuga ngo Rasheli yari umukobwa finyure yari nka misi naho ngo Leya yagiraga ikibazo yarebaga n'imiryezi ntago muzi imiryezi ibintu by'umuntu arebi ukagira ngo arikureba ibi ngibi yarebaga ibintu biterekeranye Yakobo arangije abwira muzehe ati niba ushaka kumpemba ari gukorera umugore muravuga ko uyu mugore yarafite ariko amukorera ari umuriganye abitse umugisha w'andi yariganyije imyaka 7 irangiye arazabwira muzehe ati muzehe ya myaka 7 yarangiye mpereza umugore wanyu wasezeranije umusaza ati rwose wa muhungu wegenda mu rugo iwawe witegure niba ushaka gato simbizi sinagushyingirira umugeni mu gushyingirira iwanjye Yakobo ajya gushaka kagato aragatunganya umuntu maze imyaka 7 akorera umugore ariko ari umuriganye mu nkurikire ku mugoro wa umusaza arazabwira wa mukobwa we mukuru witwa Rasheli ati Rasheli nakuboneye umugabo Rasheli ati papa ngiye ureba utya ninde wanyemera ati byaciyemo Rasheli yinyuraho Yakobo aragenda atunganya shambure ntumbaze ku mugoro wa Labani ashorera Leya ageze ku rugi arakomanga uyu muhungu Yakobo habe no gushishoza ngo arebe arakingura habe no gucana kabuje bamusunikira Leya ayora Leya agira ngo ayoyera she ufite abantu bagiye bayora ibintu bitari ibyabo gafata umugore utari uwawe akazi kataraka ibintu mbega urugamba turi kurwana n'urwo abantu bagiye bacakira aracakira ajyana mu nzu akora ibyo akora nk'umugeni maze mu gitondo aravuga ati ndabonaga se umuseke utambitse reka ndebe ukuntu Rasheli ndeba neza naramukundaga Rasheli Imana akuyeho ishuka abona umuntu amurebye ibintu bidahuye Yakobo ati mu izina rya Yesu usi bibaho urinde ati ndireye imyaka 7 nkorera umuntu tuzanyurana mu mujyi bakavuga ngo narashatse wowe ureba utya uyu musaza kwa nkorera ibintu bitabaho ariko nawe yari yakoze ibitabaho ingaruka turi guhura nazo hari abantu bari kwiturwa ibyo bakoze batabizi aramubwira ngo uve nkubwire reye aho kugira ngo mbane nawe naba mayibohe ngo arakatanya kwa sebukwe aramubwira ati ariko muze koko nta nimwe wugira wowe ari umukora imyaka 7 akaga umuntu ureba kuriya wamwemera umusaza ati mu muco w'iwacu wa mwana we nta mukobwa muto ujye usiga umukuru mu rugo niba ushaka Rasheli kubita indi myaka 7 akora indi 7 ufite abantu bagiye kuzasubiramo kudubura kubera ko ibyo bakoze babikoze nabi pe babwirije nayo bahanura nayo basirimba nabi igihe cyo guhembwa kigeze bafata ibitari ibyabo urankurikiye Yakobo ngo akora indi myaka 7 iba 10 ningahe 4 musaza aravuga ati uyu muhungu rero yarakoze ntamuhaye umugeni sinamukira amukorera n'agashya muhereza n'inshoreke amuhereza uwitwa Zirupa n'uwitwa Biruha ubwo ni Rasheli ni Zirupa ni Biruha ni Leya bane Yakobo ageze mu rwakora gatendo bose abagira abagore uko ari bane ababyara abana 12 bibiliya iravuga ngo yabyaye abana 12 yabyaye Rubeni abyara Simeoni abyara Lewi abyara Yuda abyara Izakari abyara Zaburoni abyara Yosefu abyara Benjamini abyara Nafutari
abyara Gadi, abyara na Asheri. Aba bantu uko ari 12 ba Yakobo bose guhera kuri Rubeni. Yigeze abaraga imirage muri 49 mu itangiriro. Ahera kuri Rubeni, yari umunyamanyanga Rubeni, arambwiye ati wa mwana we umeze nk'amazi adahama hamwe. Nta kintu uzabona mu byanjye. Ageze kuri Simeoni narewe aravuga ati mwebwe umujinya mugira. Bari baratemye nk'ibitsi kubera uburakari. Bari bitangaza. Ageze kuri Yuda uyu twasomye. Aramubwira ngo yo nkurebye. Bona umeze nk'intare y'ingore. Iruze mu byana byanyu. Aya magambo Imana itwaturaho. Ibi bintu Imana itubwira. Satani bakanuye ashaka gutunyaga icyo Imana yaduhaye. Mube maso. Yuda arakura. Ashaka umugore. Amaze gushaka umugore. Abyara abahungu batatu. Abyara Eri, abyara Onani, abyara Shera. Arapfakara. Amaze gupfakara umuhungu we wifura witwaga Eri aramubwira ati papa ndumva nkeneye gushaka ariko ashaka atari yakizwa nakavuzeho nakomeze gushiza amaze gushaka ashaka umugore witwa Tamari amaze gushaka umugore witwa Tamari ngo kuko uyu muhungu yari umunyabyaha mu maso y'Imana Imana iramwica amategeko y'Abisiraheli iravuga ngo umuryango niba warashatse muri umukobwa umugabo baguhaye napfa mu bahungu basigaye hazabone kuza guhungura mukuru we Eri yagomba kuza guhungurwa na Onani Onani ngo ahageze ngo kuko yarazi ko umwana azabyara kuri Tamari atazamwitirirwa yakoze icyaha muze kugisoma mu kiriya gice nawe Imana iramwica Tamari avuga ati kwa muze hasigaye Shera baramumpahungure mukuru we kuko Shera yarakiri mutoya aje kumureba musaza aramubwira ati urumva kuguhereza agahungu katarakura genda mu rugo gategereze nigakura tuzakakoherereza Yuda we yaravuga ngo Tamari namvira hano ndacikisha Shera ndebe ko nazagira rakamwe nzarokora natangajwe n'aya magambo Tamari ajya gutegereza Shera Yuda nawe akikisha Shera Tamari aba mu buzima ategereje ko azoherezwa Shera gihe kirarenga imyaka iba myinshi kandi Tamari afite ibigeragezo bibiri icya mbere ntiyagomba kujya aho abandi bari ku isoko ntiyajyagayo ku mugezi ntiyajyagayo kandi yagomba kwambara umwenda w'umukara ugaragaza ko yapfakaye umva ubuzima yararimo abagore baza kumenya ko nubwo bimeze bityo Tamari yicaye ku masezerano atazasohora baraza aramubwira ati Tama wicaye utegereje iki ati ntegereje ko Shera azakura bakamumba baramubwira ngo sobe uko yaramucikishije Yuda yaraguhemukiye nawe muhemukire Tamari ati ko Yuda ari umwami protokoli afite nazamuhemukira duhuye he bati dufite amakuru buriya abagore bayamenya mbere kandi ntibumva amakuru cyane ariko sinzi ahantu bakura amakuru barayakurikirana cyane ati dufite amakuru Tamara ati naye makuru mufite ati uyu munsi Yuda ari buze kujya gukemuza intama zitimuna mu nkuru kirengeza aho nasomye Yuda ikintu gituma Isirayeli bamwemera bakamubona bagakoma amashyi Yuda agira ibintu bitatu bitumye isi yose imwemera ibyo bintu abibuze Yuda yaba nk'abandi hari ikintu gitumye mu uyu mugi wemerwa hari igituma uhamagarwa icyo numara kugitakaza uzaba nk'abandi bati nimumbwire Yuda agira iki baramubwira ngo Yuda agira inkoni kwasomye Yuda agira impeta Yuda agira umugozi muri ya Bibiliya wasomye ku murongo wa 18 haravuga ngo ni kashi impeta ni kashi ikimenyetso hari ndi birivuga ngo iyo kashi yariho ni foto yayo baramubwira ngo Yuda ikintu gituma yemerwa agira inkoni agira impeta agira umushumi wayo hari bituma wemerwa iyo bimaze gutaka ruba nk'abandi baramubwira bati noneho rero ushaka uburyo ubimukura hazaba nk'abandi ntari nagaruka ahangaha somya amagambo mu gitabo cy'abacamanza uyu muhungu witwa Samusoni mwene Manowa uyu muhungu avuka Isirayeli yari irembejwe yaraterwaga imirima yabo imyaka ikangizwa Imana yongeye gutanga umuntu uzakura igisuzuguro ku Bayisiraheli Abafilisiti bari bamereye nabi Samusoni avuka Imana yavuze aya magambo yanteye ubwoba Samusoni ajya kuvuka marayika yabwiye nyina ngo nta cyuma cyogosha kizakora umwana ku mutwe kandi niko byagenze Samusoni yakoze udutendo mu abantu b'Imana Samusoni yigeze afata intare n'amaboko ye ndagira bamubwira ngo ntawe utanyagwa ibidusirimba hanga ntawe utagira intege nke Samusoni yigeze afata kasa ya kindogoro akora agatendo ari ku mugoroba umwe ngo ajya gutembera ahitwa Timoni ngo ahasanga umukobwa witwa Delila hano hanze barahari wagira ngo bariremye sha yewe we
Samusoni wakubise Delila amaso aravuga ati kuva nabaho dore umwana uhiye dore umwana kweli ufita nigeze kubona umuntu waguye muri rigori ari kureba umuntu agenda agira atya agwamo ne hano hanze hari abana nimudashaka rineti z'uburyo bw'umwuka Delila bate Delila ari hano hanze Samusoni wagarutse mu rugo abwira se ati papa nahuye n'umukobwa mu bihe byashize bajya babita ngo nibabisabo ntinabonye umukobwa w'igisabo ise ati none ngire nti ati wamushakira ise ati n'umufilisiti y'akazi ntiwamushobora n'abapagani Samusoni akora ikosa rikomeye aravuga ngo ngenge uriya mumushakiye namuhindura hari ibidahinduka ufite imbaraga kizahindura Delila wowe namuhindura arenga ku mategeko ya se Samusoni ngo aragenda ajya gucyura Delila amagambo yanteye ubwoba ijoro rimwe yaraye kwa Delila abafilisitiya baraye bamenye ko Samusoni yaraye kwa Delila bahamagara Delila baravuga ngo dufatire Samusoni uduce icyo ushaka cyose turakiguha Bibiliya yatubwiye mu ishuro ya mbere Delila aje abwira Samusoni atari ko Samusoni ko numvisha amakuru yawe Delila azi no gutereta buriya nawe bakambwira ibintu ngo wishe n'intare da atari ko mana yampaye umugabo mwiza nta uzankinisha niba warisha intare hazagira uwibeshye imbaraga ugira uzikura he atari kuri bogare mana Samusoni iyo wabikijwe ibintu n'Imana nupfa kudohoka Samusoni yabwiye Delila ati buriya imbaraga ngira zikura mu maboko buriya bamboshye naba nk'abandi ngo aramuboha aragenda abwira Afilisitiya ati nimuzamuke yabimbwiye ngo baraje aravuga ngo Samusoni wapfa abafilisitiya baragufashe ngo ya migozi ngo ayica nk'iyatwitwe n'umuriro iyo wabanye n'Imana ntikurakura irabanza ikakugoragoza abafilisitiya ngo arabirukansa Delila agaruka mu rugo abwira Samusoni atari ko uri umwana mubi Imana ariko sheri wanteje abantu Imana ikubabarire se kubera iki wambeshye koko umbwira ngo ziba mu maboko Yesu umwami wampe mukishye Bibiliya yatubwiye ngo arongera amubwira ubwa kabiri aravuga ati nuho utambwira imbaraga ugira aho ziba nta n'akabizi uzongera no kuguha amazi Samusoni ngo ababwiye Delila ati buri imbaraga ngira ziba mu musatsi uwatsi bibitsibo birindwi mu musatsi wanjye nacogora ngo arawutsiba ngo ateramo urumambo aragenda abwira abafilisitiya arababwira ngo mbese nta kibazo arababwira ngo yabimbwiye umusatsi nawuboshye nashizemo urumambo aragenda arababwira ngo ni muze ngo baraje aho Samusoni yari aryamye ngo bubikire umuryango Delila arababwira ngo Samusoni we wapfa baragusumiye ngo rwa rumambo arushingura nk'uruteye mu mazi arabirukaza ntabwo Imana igipfa kurekura umuntu wayo irabanza ikakugoragoza Bibiliya yatubwiye ngo Delila yagarutse ku nshuro ya gatatu komantari zimwe zishyiraho komantari zaravuze ngo Delila yagarutse mu yindi shusho agaruka no mu rindi jwi burya satani iyo agucungiye hamwe bikanga afite strategi ndagarukamo noneho ngo yaraje abwira Samusoni ngo bwa mbere horambeshye ndakuboha ubwa kabiri ngo umusatsi ndawuboha noneho nje ku nshuro ya gatatu nutambwira imbaraga ugira aho zikura sinzongera no kukwita na sheri maze ngo arangije ngo izina rya Samusoni rigira gasirino ambwira ati ariko Sam baragugira uzikura maze Samusoni bamwise ngo ni Samu abwira Delila ati kuva nabaho uvuze ko ndinde atarigasha uri shu Samu we iyo Samusoni ngo yumva vuye mu bye arangije abwira Delila ati burya bwa mbere n'ubwa kabiri nari nakubeshye dore imbaraga ngira aho nzikura kunyagwa aramubwira ngo kumbona marayika yabonekeye mama ate shati nkabona ku nkusirimba burya uko wavutse mu bantu babonekewe eti none mama marayika abonekeye mama wawe marayika yabwiye mama ko ari ngiye uza kiza bisiraheli igisuzuguro cy'abafilisiti ati nyuma bigenda bite atagashye marayika yabwiye mama ko nta cyuma cyogosha kizankora ku mutwe ukundeba kuva navuka ndi umunaziri nta uranyogosha bitsingi sinyizi nta nabukeya aramubwira ati sha harebe ukuntu wuzuzwa sha kweri ntabwo wigeze wogoshwa
none byagenda bite arambwira ngo wanyogosha nacogora nkamera nkabandi bibiliya yatubwiye ngo muryamisha ku bibero azana urwembe Samusoni baramwogosha baramwogosha ngo ahita anasinzira dere agenda abwira Filisitiya ati nimugaruke inkubwe yonyine nimutamufata misiza aba yarananiye ngo ba Filisitiya baraje ngo bahagarara ku miryango dere azavuga ngo Samusoni wapfa Filisitiya baragusumiye ngo ahagurukira muri za mbaraga yagiraga kera ngo yikunkumuye biranga dufite abantu bogoshwe kashezeho avuga indimi ntizishire kumva ari kwitotomba gusa ubuvuga iki kwa wakemeye ko warangiye ukabwira Imana ikongera ikameza agasatsi Samusoni ngo baramufashe ngo bamunogora amaso bamujyana mu ruganda bamugira umusyi kunyagwa urankurikiye murimo murabyumva ufite abantu bafashwaga mu nzu y'Imana nibyo mwene data yavugaga none uramureho ukabona aguyemo imbeho yarifu yaranyazwe ntacyo asigaranye hari ibyo banyweye batanywaga hari ibyo bariye bataryaga ntiwibaze impamvu ubona abantu bagera mu nzu y'Imana twe tuza abantu bahanuraga pe muntu agahanura akavuga ukumva hari iki Imana ivuze kubera banyazwe ibihe byiza bijya kuza bigasanga yarogoshwe ntacyo asigaranye ukajya kumva hindiye mu ngundi y'urusengero ngo zi ngoro ngo pi ngo tongo raze ubwo se uvuze iki nyamansa waranyazwe yaranyazwe tubwire Imana itugarire ibyacu umwazi yatwaye buri wese uri aha ngaha ariyizi ari n'abadukurikiye bariyizi niba warasomanye urabizi niba waribye urabizi niba warariye ruswa urabizi niba waragambanye urabizi niba akazi ufite waragatekinitse urabizi bwira Imana ikugarurire iby'umwanzi yatwaye uranyumvishe Yuda Isirayeli yose yamwemeraga kubera inkoni impeta n'umushumi ariko ubu dufite abantu bari kubwiriza nta na kimwe bafite abantu baba bakomediye urajya ku macano kare ibintu biri kuba ni komedi ni ibiki muri gukina mwaranyazwe barogoshe mubwira Imana yongera ikameze kandi narabwire bene data b'abanaziri n'abantu tugeze ahantu abantu kubera ko banyazwe bakeneye no kwigishwa n'abanyazwe nkurikira gatoro nyumve ni wowe utumira aha ngaha banza wowe urumva umeze ute kugira ngo utumire kuko iyo wanyazwe utumira n'abanyazwe igihe cyo uzazana abantu hano bakatubwira amanjwe tuzajya tukubwira tuti watuzaniye abantu badafite ikintu iyo umuntu adafite ukuri ntavuga ukuri muranyumvise birakwiye ko turirimbirwa n'abantu batanyazwe tukigishwa n'abantu batanyazwe tukayobora n'abantu batanyazwe ariko urugamba dufite no mu mishakire mu ngo mu miteritire hano haracyara abasore mufite urugamba mwebwe ahubwo musenge Imana hano hari abakobwa nabo bakeneye abagabo musenge Imana abantu baranyazwe ntacyo basigayeho Yuda Isirayeli yose yemeraga kubera inkoni n'impeta n'umushumi Isirayeli yari ifite umugabo umugabo yari akaze yatambukaga abantu bose bamanikaga amaboko ariko ngo abagore babwira Tamari bati Yuda ari buze guca hano agiye iti muna gukemuza intama ibintu bituma Yuda yubahwa agira inkoni agira impeta agira umushumi natambuka agiye gukemuza intama ze ubimwake n'ubimwaka azaba nk'abandi ngo Yuda azamutse agiye iti muna gukemuza intama abagore babwira Tamari ngo wambure imyenda y'ubupfakazi wambare imyenda ya maraya ugende wicare mu marembo ya Inayimu Yuda nakubona arifuza kuryamana nawe hari abantu bambara imyenda iteye ukuntu iteye ubute gusa ireshyikurura ngo Tamari yambara nka maraya muso arambwira ngo ushake n'agatambaro uri buze gukinga mu maso kuburyo atari buze kumenya ko uri umukazana we amagambo yanteye ubwoba ngo Tamari ngo araza yicara mu marembo ya Inayimu Yuda nawe ngo afata inkoni afata impeta afata umushumi akubisemo costume aravuga ati ubu ngubu ngiye timu na gukemuza intama abwira abagaragu ngo nimuze tuzamuke ngo bari mu nzira bajya gukemuza intama itimuna bageze mu marembo ya Inayimu
Yuda agiye kubona abona umuntu wicaye muri rompuye mu marembo wicaye ukuntu aramwitegereza. Yuda abwira abagaragu ati ndapfuye, ubaye iki? Ati dore umwana uhiye. Bite? Ati mbega ukuguru we. None ubimenya niwe buzima visama aradashira. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga zihumyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.